Amazina yanjye nitwa Baraka Kevin, nkaba nsoje hano ku ishuri ry'ubugeni rya Ecole d'Art de Nyundo, ndi 6e, nkaba niga ishami rya Fine and Plastic Art. Ibizami byagenze neza, yari intebe yo kugira ngo turebe ko ibyo twigiye hano koko twabyumvise kandi koko twarabibagaragarije, twaberetse ko duhacanye umucyo twize neza, n'abarimu b'inzobere baduhaye batweretse byinshi. Uko twaje ntago ariko dutashye. Ubumenyi nkuye hano harimo painting, gusiga amarangi, gukora ibibumbano dukoresheje igiti, nko gukora umuntu mu giti n'andi mashusho y'inyamaswa, gukora umuntu mu ibumba n'amasitati ayanga tubona hanze niyo twize kuyakora, n'amakatuni, digital art, amafoto yo muri digitale, yo muri computer, byose twize kubikora hano ku ishuri. Ubumenyi nkuye hano ndabajyanye koko kugira ngo tubereke ko dushoboye. Ikindi kandi ntago ari ukwicara, ni ugukora cyane. Iyo uhagaze nabyo birahagarara, ndetse kandi tugomba gukora ibintu tubikunze kugira ngo bitazazima. Iyo tutabikunze tugeraho tukabivamo, gusa iyo tubikunze ubumenyi twakuye hano nibwo tubasha kwapurika neza nta kibazo. Murakoze neza. Amazina nitwa Ikuzo Teta Belize, nkaba niga mu ishuri ry'ubugeni ryitwa Ecole d'Art de Nyundo, nkaba niga mu mwaka wa 6 ari we level 5. Niga ibijyanye na section yitwa Fine and Plastic Art. Nyine urebye muri rusange nk'umukobwa ni byiza cyane nyine ubugeni, kuko usanga akenshi abantu benshi baritinya nk'abana b'abakobwa gusa, ntabwo byagakwiye, kuko nyine usanga nyine biduha courage yo kubona ko ari ikintu tuzakora mu myaka iri imbere, cyane ko twiga ibintu bigiye bitandukanye. Twiga gushaka dukoresheje amarangi, dukoresheje peni, dukoresheje penso, tugakora amabumba, ibiti, nyine ibintu bigiye bitandukanye byinshi. Rero nta gutinya cyangwa nta kugira ubwoba cyangwa kugira indimira, cyane ko no hanze birakenewe, abantu benshi bari kubishaka. Ibizamini bya leta ni byiza, bimeze neza. Twakoze ibumba, n'ibumba, nimbivuga wenda ni ukuba wakora nk'umuntu mu ibumba cyangwa ikindi kintu mu ibumba runaka. Biri kudutegura neza kuko biri kutwereka nyine uko hanze bimeze, cyangwa se ibiri ku isoko uko bimeze. Bitewe n'ibyo wenda n'ubumenyi baduha, mbona n'ubundi hanze nituhagera ibyo umukiriya azakina cyangwa se ibyo hanze bikenewe byose tuzabikora nyine, kuko n'ubundi ubumenyi uvana hano ushobora kukwemerera nyine kugenda ugakora icyo umukiriya yifuza. Nitwa Iriza Kagirwa Josephine, niga mu mwaka wa 6 cyangwa se level 5 mu kigo cyigisha ubugeni cya Ecole d'Art de Nyundo. Nkaba niga ishami gishingiye ku bijyanye n'ubugeni muri rusange, ari byo bita Fine and Plastic Arts, aho dukora ibijyanye n'ubugeni mberajisho muri rusange. Ibizamini bya leta bimeze neza, twakoze ibijyanye no guscripta mu ibumba, twakoze neza, process yari nziza, ndetse natwe ubwacu byaradufashije, kuko urebye nyine ku bijyanye n'uko byateguye ikizamini, bateguriye batubaza nk'aho ari ikiraka turi gukora, kandi kuko mu by'ukuri ni ikiraka turi gukora, kuko turi gukorera amanota. So rero ikizamini ko nabivuga bimeze neza, biri kugenda neza, kandi dufite icyizere cyane yuko mu gihe kiri imbere na teori bizagenda neza nk'uko nguko. Ubu ni ngiye njya kuza hano nari nzi yuko nje gushaka uburyo ki nshobora kubonamo amafaranga. So rero ni ukuvuga ngo ibyo nkura aha ngaha bijyanye n'ubugeni mu buryo bwose bugiye butandukanye hanze ku isoko ry'umurimo, nibyo bizama icyo kurya. Niho nteze amakiriro yanjye. Bityo rero icya mbere ni ukuzana ibyo abandi badafite. So rero njye nizera yuko nihariye ku buryo nyine nazaba umuntu kuvuga ngo ndwaniye isoko n'aba ngabo, kuko nzi ko mfite ibintu byihariye, kandi nzi gucreatinga cyangwa se kwikorera umwihariko uzatuma wa undi washatse iki uyu nguyu nanjye agomba gushaka icyanjye. Nitwa Frere Niyonzima Banga Juvenal, nkaba ndi umuyobozi wa Ecole d'Art yo ku Nyundo, ishuri ry'ubugeni mu Kinyarwanda. Ku bijyanye n'ibizamini ngiro, ni ibizamini byiza cyane kandi bifasha abana
rimwe na rimwe bibatera ubwoba kubera yuko umwana urangiza segonderi aba agomba gukora ikizamini gituma abona diplome imujyana ku isoko ry'umurimo, ariko muri rusange bikorwa neza ndetse bakanabyitabira ku buryo n'ikizamini baba batanze mu gihe kigenwe abana bagikora bihuse kugira ngo kibashe kurangira, kandi ubusanzwe tugikora mu gihe kirekire ariko bakakirangiza mu gihe gito. Bivuga rero ko bitwereka ko umunyeshuri ukoze icyo kizamini ashobora gukora n'ibindi bintu byose kandi bigakunda. Ku isoko ry'umurimo rero amasomo twiga ubundi najyana umwana ku isoko ry'umurimo akihangira umurimo ahanini cyangwa agakorera abandi, ariko ahanini bihangira umurimo. Niyo mpamvu rero amasomo y'ubumenyingiro hano dutanga najyana umwana ku isoko ry'umurimo aho yaba ari hose, ariko cyane cyane ubu ngubu ikiri gufasha abanyeshuri ni uko bari kurushaho no kujya kubyiga muri kaminuza zabo zo mu Rwanda cyangwa izo hanze, cyane cyane ndetse izo hanze ubu ziri kwitabirwa n'abana benshi bari kubona scholarship. Ibizamini mu ntangiriro batera ubwoba, ariko iyo ubonye umusaruro ubivuyemo ubona ushimishije kandi birabashimisha, ku buryo umwana niyo agarutse agasanga igihangano cye gihari avuga ati ni igihangano nakoze mu minsi ingahe, ubona abyishimiye kandi abifitiye n'ubushobozi. Ubutumwa nagenera abanyarwanda muri rusange ni ugushishikariza urubyiruko kwiga amashuri y'ubumenyingiro na TVET, kubera yuko kera bakundaga kuvuga ngo umwana ubyiga n'uwananiwe andi masomo, ariko siko bikiri. Ahubwo dusigaye dufata abana bafite amanota ya mbere bajye no ku isoko ry'umurimo ugasanga bakora ibintu bifite ireme. Amazina yanjye nitwa Padiri Eric Habimana, akaba ari ngiye umuyobozi w'iri shuri rya Groupe Scolaire Saint Joseph Muhato. Hano tubifurije ikaze hano kuri Groupe Scolaire Saint Joseph Muhato. Iki ni ikigo kizifatanyamo na leta ku bw'amasezerano. Ikigo cyashinzwe mu 1927. Iki kigo rero nacyo kikaba kiri mu bigo bikorerwamo gahunda ya PBA ifasha abana kurushaho gushyira mu ngiro ibyo biga, kandi bakabikora mu buryo navuga buzabagirira akamaro ejo hazaza. Ni gahunda nziza, ubona ko abana bayikunda ndetse n'abarimu bakaba bayikunda, banafasha abana cyane. Iyi gahunda yatangiye ubona ko batayumva neza, bibaza ese iyi PBA yitandukaniye he n'ibindi bakoraga. Hari andi ma pratique yakorwaga mu bizamini, abana bakabikora mu buryo busanzwe bw'imyigire, ariko PBA y'uburyo isobanutse n'uburyo ifasha abanyeshuri, ubona ko ari ikintu navuga kitagomba kurangirira ku ntebe y'ishuri. Umwana abe yiga afite iyo pratique, uburyo wenda wavanga ibintu runaka ariko mu buryo busanzwe bwo ku ishuri, ariko utazi ngo ibyo bintu ugeze hano hanze urangije ishuri, urangije imyaka 6 wiga, ugeze ku isoko ry'umurimo, ntabwo ari ngombwa wenda ngo ujye kwirwa wirukanka wandika impapuro wa applyinga. Ese ibyo bintu wize muri iyo chemistry, muri iyo biology, muri iyo entrepreneurship byagufasha iki kugira ngo nawe ube wakwigira kandi wibesheho nk'umuturarwanda mwiza? Navuga ko ari icyo ngicyo, uburyo abana biga n'ibyo biga bibafasha kugira ngo nibagera hanze abe yagira ikintu ageraho, abe yagira ikintu yakwigezaho, yatagombeye wenda kujya gushakisha mu bandi, gutega amaboko, kuba yakwihangira umurimo. Ibyo bakora ama project baba bari kwiga ashobora kuba yakinirwa hano ku isoko ryo hanze, birabafasha cyane rero abana bakabikunda. Gahunda rero ni nziza cyane mu buryo rwose bugaragara kandi bugirira akamaro abanyeshuri. Ntanze urugero navuga rufatika, iyi gahunda ya PBA, ikizamini cya pratique muri chemistry abana amaze iminsi bakora, bari gukora amabuje. Bakoze buje, noneho mu kugenda umuntu yitegereza, nanjye ndahagera nkuko abarimu bari bahari, mfata buje bakoze kugira ngo ndebe mu by'ukuri karite y'iyo buje, uburyo nimba ko ari buje nk'izo dusanzwe tuzi. Mbwira abarimu ko bampa buje 2 muzo bari bakoze,
ndayifata mbaka ikibiriti ndacana bisanzwe. Urebye uburyo buji yari iri kwaka n'urumuri rwayo uburyo ruzamuka, uburyo buji zaka wenda zindi ushobora kuyigura hanze, ahantu bayikoze mu buryo busanzwe ikaka mu buryo bubi ku buryo biriya bishashara byayo bigenda navuga bijya sinzi uko nabivuga neza, ariko hari uburyo ibishashara bigenda bimanuka bikagwa hasi bigashonga mu buryo navuga bw'akavuyo, ariko yo wabonaga ari buje ifite urumuri ruzamuka neza, ukabona ko kandi iri kwaka urumuri rugaragara ikamara igihe, ukabona ko rwose ari buje ikoze neza. Rero byagaragaje ko baramutse banabikoze mu buryo busanzwe byagira akamaro, ndetse twateganije ko twebwe tuzashaka ibikoresho nk'ibyo bari bakoresheje tugakora buje atari kuri wenda kwa pratique y'ikizamini, bakaba bakora buje nk'icumi 20 30 nziza, bakabikora mu buryo bwiza n'ibikoresho wenda bindi twashaka ku buryo byanagira akamaro abantu bakaba banazigura hano hanze. Wabonye ko ari ikintu cyiza cyane kandi cyagirira akamaro abanyeshuri. Murakoze, nitwa Nzasangimana Enoki, ndi umwarimu hano kuri GS Muhato. Mbere iyi gahunda ya PBA itaraza, natwe nk'abarezi twabonaga ko harimo ikibazo, kuko abana bahabwaga cyane cyane ubumenyi gusa bwo gufata ibyo biga no kugaragaza ko babimenye gusa bandika. Ariko dushima cyane Minisiteri y'Uburezi yazanye gahunda ya PBA kuko yadufashije cyane, si twe gusa nk'abarezi n'abanyeshuri babafashije, kuko baboneyeho umwanya wo gushyira mu ngiro ibyo biga mu masomo, cyane cyane muri siyansi kuko nanjye rero nigisha, baboneraho umwanya wo kubikora, bakabona ko ari ibintu koko bishoboka, bakabona ko ubumenyi bize mu ishuri bashobora kubushyira mu ngiro. Ikindi kintu tubona cyiza cyane, ntabwo birangirira aha ngaha ku ishuri, tubona ko bibonera bafungura bikabagurira ibitekerezo, ku buryo niyo bazajya mu buzima busanzwe bazabasha kwihangira imirimo, cyane ko nk'uko mumaze kubibona mu kanya barashoboye. Icyaburaga ni iki ngiki. Dushima cyane Minisiteri y'Uburezi yazanye gahunda ya PBA. Amazina yanjye nitwa Irasubiza Dorcas, niga muri Senior 6 MCB hano ku kigo cya GS Muhato. Nk'uko mudusanze turi gupresent ibyo twakoze, muri make twakoze fermentation twifashishije wheat flour, sugar and yeast and water as main raw material. Nk'uko mwabibonye ni byiza pe, ni byiza, twarabishimye. Biriya bitwereka ko ibintu twiga mu ishuri biba bitarangiriye aho ngaho gusa, twabikoresha twabibyaza amafaranga kandi tugakomeza kwagura ubumenyi bwacu. Ikindi hari n'izindi projet twakoze, twagiye dukora ibintu bitandukanye byarushijeho kutwagura gutekereza, kuko ari nk'ibintu twigaga mu ishuri nyine tukabiboroka gusa, twumva ko nyine tuzajya tubona amanota gusa, ariko iyi projet yaje dukangura mu mutwe, mbese ituma dutekereza cyane. Rero turashimira nesa dutekerejeho n'ubuyobozi buri hejuru, abaminisitiri b'uburezi turabashimira kuba baratuzaniye PBA. Murakoze. Batwigishije gukora amavuta muri avoka. Ushobora gukora amavuta y'ubuto, ukaba wakora amavuta afasha gikotori. Ayo mavuta ni meza cyane, wayateka wanayisiga, ni amavuta meza. Rero numvishe ningera hanze, kuko niyo mbwiye ababyeyi banjye tubonamenye ibintu byinshi nzi gukora amavuta birabashimisha, kuko ningera hanze numva hari ibintu nzakora. Amazina yanjye ni Uwase Nadia, niga Senior 6 MCB hano kuri GS Muhato. Ibintu twari turi gupresentinga projet y'ibyo twakoze. Mwabonye ko twakoze fermentation. Mvuze ku bintu ku kamaro nyine bimfitiye, cyangwa se nk'umuntu nkanjye ugiye kurangiza, akamaro bimfitiye ngenda nagiye niga, cyangwa se nyine guhera mu myaka yo hasi ugasanga nk'uko babivuze bagenzi banjye mbere, no kwiga ibintu umuntu ari kubibroka aharanira kubona amanota kugira ngo yimuke. Ariko ikintu nabonye cyiza cyangwa se akamaro k'iyi PBA ni uko nasanze ko ibyo twagiye twiga muri teori hanze bihari, umuntu akabishyira mu bikorwa bikaba byamufasha kuba yabona amafaranga, cyangwa se akabishyira mu bikorwa akabona amafaranga. Nize gukora buje, najyaga nyibona gutyo gusa biraho nyine ntazi ngiva mu biki bayikora gute, ariko ubu nayikora. Ikindi kintu nize gukora ifumbire.
nayo ni ukubona nyine bavuga ngo ni ugushyira mu mirima gusa, namenye uburyo bayikora biturutse mu bintu by'imyanda biba biri mu rugo, nayo namenye uburyo bayikora. Ikindi kintu namenye gukora isabuni. Urumva ibyo byose ubifite ushoboye gukora iyo buje, isabuni, amavuta avuye muri avoka, nkeka ko utabura amafaranga binyuze muri ubwo buryo ufite ubushake n'ubushobozi bwo kubikora. Iyi mishinga buriya ntabwo itangiye ubu ngubu, n'ubundi abanyeshuri barayikoraga mu mashuri, ariko ntabwo mu by'ukuri twayifataga ngo tuyikoreshe mu masuzumamo namwe. Ngira ngo mujye mwitabira World Science Day, muri mwabasha kuyitabira mubona ko abana baba bafite n'imishinga bakoze. No turavuga tuti aho kugira ngo tugume dutange iki kizamini, iri suzuma ngiro abana basubiza banditse, twakwigiye kuri abo banyeshuri bandi bakora imishinga, noneho tukabishyira mu mashuri yose, aho abanyeshuri bazajya bakoresha ibikoresho bigaragara bihari, batiriwe bajya muri labs, hanyuma bigasimbura icyo kizamini bajyaga bakora ngiro ariko banditse. Nuko umushinga waje, hanyuma dugira imana tubona n'umuterankunga dukorana, Educate Rwanda, turabitangira uyu mwaka wa gatatu. Buriya abana bari gukora iyi mishinga babihereye mu wa 4, mu wa 5, none bageze mu wa 6. Mu by'ukuri turabitangira, kandi koko nk'uko amakuru atugeraho, yaba ari abana yaba ari n'abarimu ndetse namwe mubona ko birutaho kugira ngo nkubaze ku rupapuro ngo nafashe chemical iyi nyihuza n'iyi ngo haravamo indi ifite ibara risa rite, aho kugira ngo mubaze gutya bisubize yanditse, ahubwo gerageza umuhe ibintu abikora nabigaragaze, none aze no gusobanura ikiruseho, aze kuza gusobanura ibyo yakoze uko yabikoze. So nuko PBA yaje, nibwo tuyitangiye, ariko twizera no kuyikomeza no mu myaka yindi zaza.